Benedicto wa 16 wahoze ari papa yasabye imbabazi nyuma y'ibimenyetso byagaragaye bimushinja kuba ntacyo yakoze ngo hahanwe abihaye imana bakekwagaho gusambanya abana ubwo yari musenyeri wa diocese ya Munich mu Budage. Aya makuru giye kwegezwa nanjye Kenji. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo amakuru yose dukomeza kugutegurira ajya kugeraho 5/5. Kuwa kabiri nibwo Vatican yasohoye ibaruwa y'amapaje 3 yanditswe na Papa Benedict wa 16 asaba imbabazi kuba ntacyo yakoze ngo abo bihaye imana bakoze amahano bahanwa. Mu kwezi gushize hashyizwe hanze raporo n'iperereza ryakozwe na diocese ya Munich ku byaha byo gusambanya abana byakozwe n'abihaye imana guhera mu mwaka w'1945 kugeza mu mwaka w'2019. Iperereza ryagaragaje ko ntacyo Benedicto yakoze ngo ahagarike cyangwa ahane abihaye imana 4 bakekwagaho gusambanya abana ubwo yayoboraga Munich hagati y'umwaka w'1977 n'umwaka w'1982. Mu ibaruwa isaba imbabazi yageze ati: nagiye ngira imirimo ikomeye muri Kiliziya Gatolika, mbabazwa cyane n'ayo makosa yose yagiye akorwa mu buyobozi bwanjye. Yavuze ko yicuza kuba ntacyo yakoze kuri ibyo bibazo, ati ku bagizweho ingaruka nabyo bose mfite isoni n'ikimwaro ndetse n'agahinda nkaba mbasaba imbabazi. Abanyamategeko ba Benedicto wa 16 wahoze yitwa Joseph Rechlinger bavuze ko nubwo yasabye imbabazi bidasobanuye ko afite uruhare mu gushimira abashinjwa ibyaha by'ubusambanyi. Bagaragaje ko ibyabaye byose atarabizi nubwo yabaga ari umuyobozi cyangwa se ngo habe hari aho abo yanze guhana kandi yabonye ibimenyetso simusiga by'ibyo bashinjwa. Papa Benedicto yeguye ku mirimo ye mu mwaka w'2013, aba uwa mbere ubikoze mu myaka myinshi ishize. Yimitswe mu mwaka wa 2005 nyuma y'urupfu rwa Papa Yohani Paulo wa kabiri. Papa Benedicto wa 16 bibutse ko yasimbuwe na Papa Francis ariwe uriho uyu munsi. Iyo niyo makuru rero ari gucaracara hano hanze, by'umwihariko amakuru dukesha ikinyamakuru Igihe. Nuko rero byifashe, murumva ko bitoroshye, ariko gusaba imbabazi ni umuco mwiza, bantu mwe mujye mubigira. Nkomeze kubararikira gukanda subscribe kuri Ifashe TV kandi mukore na share kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kujya bigera kure ndetse bijye bibageraho ku gihe. Muri comment rero z'iyi nkuru hari abavuze ngo having a sex is a mutual need for all of us. Ni nko kuvuga ngo gukora imibonano mpuzabitsina ni ikintu cy'ingenzi kuri twese. Abantu bihangana ni bake cyane. Raporo zerekana ko abapadiri 2000 bashurashura. Urugero, muribuka abasenyeri 34 bo muri Shiri bose baherutse kwegura kubera ubusambanyi. Ikinyamakuru The New York Times cyanditswe mu kwa kabiri itariki 5/19 cyavuze ko mu nkuru yacyo yo muri Malawi, aho abapadiri bo muri diocese imwe bateye inda abakobwa b'ababikira 29 mu mwaka w'1988. Ino mu Rwanda birazwi ko abapadiri benshi bafite abana n'abagore rwihishwa. Aho kugendera rero ku mahame y'idini ibabuza kurongora, bakwiye kugendera ku mahame ya Bibiliya idusaba kurongora aho kugurumana. Atanga referanse avuga ngo bisome muri Abakorinto ba mbere igice cya 7:9. Niyo mpamvu intumwa n'abigishwa ba Yezu bari bafite abagore. Tugendere kuri Bibiliya. Icyo rero ni igitekerezo cyatanzwe n'uwitwa Ababikira. Ndumva
Nawe wenda umaze kumva inkuru wagira icyo bitangazaho, ese birakwiriye ko abapadiri bakomeza kuguma mu mwuga w'ubupadiri ariko bakajya basambana inyuma ya kiliziya? Ese birakwiriye ko ababikira bahisemo kwiyegurira Imana ubusugi bwabo bakabwegurira Imana, baterwa inda n'abapadiri bashinzwe gufatanya umurimo w'Imana mu nzu yayo? Niba hari ikindi gitekerezo wumva watanga, wakwandika muri comment, kandi ni ingenzi, uzaba ukomeje gushyigikira ibikorwa byacu. Mwibutse ko iyi ni Ifashe TV, tubagezaho amakuru, ibyegeranyo ndetse na ma interview. Niba wifuza rero gukomeza kubana natwe, kanda subscribe, ukande kukazogera, ndetse ukande no kuri like na share kugira ngo ibiganiro byacu byuba uwa mbere mu kubibona. Guys, ndabakunda rero, mugire ibihe byiza. Ciao.